Inama ikomeye Masamba yakugiriye ni iyi. Hari ibintu bitatu yambwiye. Kindi ni ukujya mu bakobwa. Yakubuje kujya mu bakobwa. Urumva wenda urumva. Kandi abastar bakobwa bakunda. Ari ukuntu babakunda ariko murakaguhira nk'ubwo yabwinka. Murakabyiruka nk'ubwatsi bwazo. Masa waretse agakomeza gatoya. Reka komeza gato, reka komeza gato yaretse kuva. Ngaho komeza. Yangare ndabizi muri murakorera mu rugo ariko yangare gato akumbi. Tekereza ijambo rimwe. Igo. Lika store ni kuruyenzi iye murabere we maboko yanyu na manyurana bituza byanyu byo nibigarama mugwire nyunga banyakubyara gangu Masa muhe comment ntoya nk'umuhanzi twubaha tukurekure wikomereze ibyawe ahantu hakomeye cyane uburyohe bwiza kandi ikintu kishimishije nuko reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro nge nicaye kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu na ahantu heza cyane nkuko uhabona inkuru n'ibiganiro ku Isimbi TV bibara akagaruka iyo nyagasani yaduhaye umugisha tukaba turi mu buzima tumeze neza ariko nanone dutekereza ku bantu batamerewe neza ushobora kubufunguye video utari mu bihe byiza ntangira ikiganiro iteka ngukomeza nkubwira ntihangane igihe kizagira bigende neza ndi kumwe n'uyu mukobwa mubona umeze neza Brune umeze neza Sabia biragenda biracamo urasa neza murakoze rero kana ryari 2022 ra kubera iki habaye igihe kirekire kugira ngo tubonane umva habaye iki se buriye twaraburanye nyine nayo ndimo ndabaza ngize nshaka nye gahunda ntizihure neza ariko nyine ubu ngubu ni wo mwanya eh harya wagize gahunda y'ubukwe urimo urategura ubukwe oya eh oya aha yitwa Kirezi Brune nandi mazina araza kubibwira numwe mu bakobwa bahataniye irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ku rwego rw'igihugu yageze mu bakobwa 20 ariko yanitwaye neza usibye yuko nyine bitakunze ngo twari kamba ariko umwe mu bakobwa navuga ngo bimico myiza bagomba kuvamo Nyampinga nawo magira atya arari gutwara nizere ko bamaze kwiyakira kuko banatoye wa kabiri ego cyane ubu bari yawiyakiri Brune ibwira abantu rero nanone amazina yanjye nitwa Kirezi Rutarema Labrine nitabiriye irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda nk'uko wabivuze muri 2022 mbasha kugera muri top 20 muri bootcamp ntago byakunze ko ari ikamba negukana ariko twatambutse gitore yego none se ko dore gukora ikiganiro uvuga ngo hari umushinga ufite ngo wifuza kuzakora nubwo utakomeje umushinga wahereye hehe wari uwuhe wahereye hehe umushinga nari mfite muri Miss Rwanda n'ubu ngubu ntibaza ntago nawuhagaritse ahubwo ikibazo cyabaye wari umushinga w'ibijyanye na mental health gukora application yo muri telefone yagifasha abantu nyine nk'umuntu utabona umuntu aganiriza iyi application irabikora irabikora ukaba wakandikamo ndumva ameze gutya na gutya ikaba yakubwira uti izo symptoms zigaragaza yuko ushobora kuba ufite depression wakora iki n'iki ibintu nk'ibyo ariko ntago application yigeze irangira hari hakozwe part nini yari yakozwe ariko kubera ko hahise hazamo covid urabizi hahise hazamo covid biragorana financially yes cyane financially ariko jya nsigaye mbona umeze neza kongera kubona amafoto uri mu bihe byiza
ibihe byiza bihoraho bihoraho rwose tugerageza ntago bihoraho nyine urumva tugerageza kubishaka no mu bibi ushaka icyiza ariko nyine application ntago byakunze neza turacyari kubyigaho kubimenya umushinga uzakomeza se yego uzakomeza rege ushobora no gutinda none se keretse wenda mbaye ntakiriho ushobora no gutinda ariko narabyemeje kandi nzabikora keretse mbaye ntakiriho ukomeje amasomo yego wiga hehe ibiki niga muri University of Kigali marketing UK wiga muri UK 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 manura rinete gutya barebe akamakiyaje wakoze nigapubuze nikihishe muri rinete ariko subwo koko umva tuba twagerageje murugoraho se barakomeye okay yes nibyo ngibyo turi kumwe na Rutaremara Kirezi Brun numwe mu bakobwa bataniye Miss Rwanda ubu ngubu ukora mu biki ibintu nkoramo ni ibintu bisanzwe bisanzwe turimo ntibisanzwe urumva ni ibintu bisanzwe ariko bidafite aho bihuriye no kuba naragiye muri Miss Rwanda n'akazi gasanzwe hanyuma se muri 2020 kuki utiyamamaje numvaga Miss Rwanda 2020 since nago numvaga bitandimo urumva ufite gahunda yo kuzagaruka anytime oya kubera iki kuri timeline yanjye Miss Rwanda yariteguriwe muri 2020 kandi reka dukore n'izindi projet rega Rutaremara Kirezi Brune niwe turi kumwe nawe ari kumwe n'uyu muhungu mubona hano begeranye umeze neza mugabo yego meze neza cyane biragenda cyane Brune mufane iki Brune ni mubyara wanjye izwi rya zo numva Brune akurushye mwoka byara mwe Brune ni mubyara wanjye ba mama bacu na babyara ubwo ngo na babyara harya Brune bajya bavanga babyara bagira gute kare na mahana ariko barabivuga oya barabivuga sinzira aho byabaye kirazira ni wowe mukuru kuri Brune cyangwa ni wowe mukuru njye ndi mukuru kuri Brune akurusha imyaka ingahe andusha imyaka ingahe ra ibiri nibyo uzi ko Brune ari muto sabe ni mukuru mu bitekerezo sibyo ariko ni mukuru mu bitekerezo nibyo cyane aha uyu musore agiye kubibwira azwi ku izina rya Santos ariko afite n'andi ni umusore w'umuhanga cyane nigeze ko kwandikira kera cyane ngusaba ngo dukorane ikiganiro urangije ungira ute yangize ate Brune akurya sine ahita asaba imbabazi ngaho nsaba imbabazi ko wandiye sine ngo zabye imbabazi cyane ariko nubwo bitabaye ariko byarabaye narakwandikiye cyangwa narakwandikiye oya waranyandikiye pe urangije urya oya urabirya ubwo kandi nyine nakwandikiye naragusubije ahubwo nyine ubwo nimba ntarabonye feedback yawe ubwo wenda ushobora kuba warabyibagiye ariko nyine waranyandikiye ibyo ndabyibuka abo bombi ni ababyara bahuje mama bahuje abamama bivuze ngo umwe yita undi mama wundi ba mama ni nk'aho ari umwe sibyo mama wa Brune ni nk'aho ari mama mama wa Santos ni nk'aho ari mama wawe mama umva bimeze gute se Brune ni byiza cyane kugira nyine urumva umuntu wita umubyeyi aba ari umubyeyi wakubyaye ariko kugira abandi babyeyi atari uko aba yarakubyaye ariko ari amaraso bisanzwe famiye biba ari byiza Santos ibwira abantu rero murakoze nakivuga ugira se ndi rudahangarwa n'abaganizi igihoza miryango ndi umushambo nkoma inkandi bwe icyuma ndi rudahangarwa n'imyambi ku rugamba ndi mutetereza intebutsa muberwa n'inkindi intore ziratima ibyimba nitwa Gihoza Credo Santos nkaba niga Gihoza Credo Santos bakubwiye ko Gihoza bivuga urumva twagize ikibazo urumva nyine navutse ndi uwa nyuma ubwo bashobora kuba baravuze uyu mwana ntabwo wabajije famiye nshobora kuba narakurikiraga umwana urira cyane nkaza ukaza ari Gihoza kabisa Brune bakubwiye iryo zina ntabwo rigibajije wowe
ahubwo mfite mukuru wanjye twa gihozo urumva bijyago gihozo urushaho gusanga ba ushaka kuba baravuze ati umwe niba yitwa gihozo reka natwe none udite twibyarira gihozo cyangwa akaba hari gihoza hagahita haza gihozo nawe okay aha hanyuma credo santos byo bivuga iki credo ni iki latini bivuze ndemera noneho santos rero byose urumva kuko tuvuka famiye yacu niyo muri katolike na santos sinzi wenda nimba uri umukatolike bagiramo ibintu byo santos ndumva birimo birimo hari indirimbo yitwa santos birimo urumva ndi umwana santos nyabona nyir'ubutagatifu nyir'ubutagatifu yego urumva ko ndi uwo mu batambyi aha aba bombi rero njyewe nongeye kugira imbaraga zo kukuganiriza nkubonye uri kumwe na Kirezi murimo muracuranga iyo video nahuye nayo arimo aragucurangira ntabwo byabaye se kuri Instagram kuri live eha ego byarabaye igitekerezo cyaje gute njye natekereje ko mwashinze iti ukuntu cyaje urumva twari twabasuye mu rugo ego tubasura nyine kwa kundi mu wavuga mwaraburanye kabisa uvuga ati noneho nituza nukurara nta gutaha ubwo tuhageze urumva afite sister we nanjye sister wanjye n'abantu nyine batari mu bintu bya social media nago baba bari behind the scenes igitekerezo cya Instagram live nyine ni njye wakizanye ko uwo munsi yari yasohoye indirimbo ndamubwira se ubundi ko njya mbona mujya gupremiaringa amavideo yanyu ku mateleviziyo ngwino noneho kuri Instagram live yanjye unwikire nanjye mutwikire ati ahubwo ni uko bigenze kwa kundire mu bakagira ngo ni blague ngeze aho ubundi babona nsetinze telefone ndavuga ati mwicare kandi nawe uzi kuririmba wapi byaranyihishe niyo mpano ufite tutazi ko ntayira ubuse ubujyanama bafite bitera makeup iyo si ubwo ni impano ntabwo ari impano si ubwo nzi kugira abantu inama iyo nayo ni impano birashoboka nayo ni impano kuko nka Santos ushobora gusanga atabishobora cyangwa nanjye ugasanga ntabishobora gusa urumva udakaze urumva mfite side iri understanding n'indi nyine yo kugira abantu inama nayo nibaza ko ari impano mfite ikivugo cyawe numvise ninde wakiguhaye ni mama wanjye ni mama wawe ni ukuvuga ngo niwe wacyanditse cyangwa nawe hari ahantu yagikuye mama mbere na mbere akunda ibintu by'umuco nyarwanda rero bwa mbere njya muri studio ni umwaka ushize nkora n'indirimbo ya mbere urumva twakoze indirimbo twumva haraburamo ikintu rero aravuga nta n'ikivugo ugira mbimubwiye rero anshakira ikivugo nanjye mu by'ukuri sinzi ahantu yakivanye gusa nanyuzwe nacyo kuko yari yashyizemo n'izina ryanjye numva ni sawa hanyuma rero ukora umuziki wa gakondo ndashaka tubanze twumve ijwi hanyuma mu kanya baraje noneho bakebanura imirya nibwo biri buryohe kurushaho nta kibazo indirimbo ya mbere wakoze hari ryari hari mu kwa yasohotse mu kwa munani tariki cumi n'ebyiri umwaka ushize si manager wawe kuko utarimo urakwibutsa ntabwo ndi manager umwaka ushize tariki cumi n'ebyiri z'ukwa munani nibwo yasohotse yego yawe bwite yego yari iyi yitwa mutakutanaze mutakutanaze yego duhe akapera gato cyane wanyuze benshi murerwa mwiza ufite imici utiye abandi ubarusha uruhanga ruhanitse ihaniro ikirezi cyanjye sugira usagahambe urwo ruhimbi rw'amahoro yanjye mutako mwiza nzagukunda iteka mutako utaneze irwongi ugukunda
reka nkuririmbura bikwiye ni wowe uganje umucyo mu bakobwa. Kirezi wakuririmbye umvishemo Kirezi se cyangwa bisubiremo wendirimbo gucyaririmbe Kirezi Ikirezi cyanjye sugira usagahambe neza cyane ahubwo rero ijwi ryawe ni Masamba ijana ku ijana ni Masamba Musa ni nk'abantu bajya bambwiye ni nk'abangahe babikubwiye ni benshi sabe ni benshi cyane ahubwo nanjye nawe natunguwe n'ukuntu wabimbwiye ariko ni benshi bajya bambwira ko nyine ndirimba nkawe kabisa reka mpamagare Masamba gato yatwumve reka yewe we ngo mama se yahuye ngo ikimaze gusohora indirimbo ya mbere yarabyishimiye cyane yarabyishimiye kuko ni nayo muntu watumye ngana nk'injyana ya gakondo kuko arayikunda cyane n'indirimbo nyinshi niwe uzinyigisha hanyuma rero ijwi ryawe ni nk'irya Masamba karame Masa wi reka nongere ngo uhamagare gatoya ya sosiyete yacu hari igihe umuntu asigaye ahamagara ntibite byemera usaba guhamagara rimwe kongera guhamagara cyangwa niyo mpamvu Brune yambuze niyo mpamvu nigeze guhamagara birana urabeshye reka nze twumve ikintu Masa uraho neza uraho yego yego nguhamagaye ndi mu kiganiro wihangane nashaka kukumvisha umuntu gatoya ihangana amasegonda make ya ndirimbo ugiye gusubiramo gato cyane amasegonda make yumve rugero rwiza mu rwari rw'abandi ugira ubwiza uzira n'ubwandu ubuka heza wanarezwe na neza none se Masa uyu muntu urumva ijwi rye rimeze gute urumva nta Masamba urimo none se n'abana biyasukira neza bashaka kandi cyane muto bashaka kuzamura neza gakondo bagize neza kuba niho turimo tukuganira numvise araririmbye numva ni wowe Musa ariko hari ukuntu ahanika nabwo nkumva ni wowe neza neza nibyo bita timbre kugira timbre yawe cyangwa couleur yawe muri musique yego ariko utangira ugira ukunda umwumva Santos nicyo wabwira Masamba icya mbere ni uko mwubaha kandi nkunda n'ibihangano bye cyane nihe ndirimbo yikunda ukunda byihariye nkunda yasetse Masamba nkunda indirimbo yigenda ngo wita umuririmbire banabi wacu muri bake beza murakaguhira nk'ubwo yabwinka murakabyiruka nk'ubwatsi bwazo Masa waretse agakomeza gatoya reka komeza gato yaberetse kuva ngaho komeza ihangane ndabizi murimo murakorera mu rugo ariko ihangane gato akumbi ririmo ongera komeza murabehewe murababera birori murabehewe murababera birori maboko yanyu ntamanyurana ibituza byanyu byo ntibigarama mugwire inyunga banyakubyara garuguka Masa muhe komenti ntoya nk'umuhanzi twubaha tukurekure wikomereze ibyawe
hakomeye cyane uburyohe bwiza kandi ikintu kishimishije nuko yabikomeyeho arabikunda namwifurizaga gukomeza muri uwo murya gukomeza muri iyo njyana gukomeza muri iyo identity music y'iwabo ya gakondo kugira ngo nyine u Rwanda nanaseruka agiye muri za festival n'ahandi azaserukane u Rwanda kandi aruheshe icyubahiro mu ngeri zose urakabyara murakoze yitwa Tom Thomas noneho ko Santos afite umuntu umucurangira ariko ndashaka ko indirimbo ye Brune no gutaza kuririmba cyane nawe kuri live umufasha akumvise ko Masamba ashimye inganzo yawe yego mukoze cyane ubyakiriye ndishimye cyane ariko n'ubusanzwe turavugana ingira nimero ze rero ndamwandikira nkamwereza indirimbo n'akantu nakoze akambwira donc aragushyigikira arankigikira kabisa okay rero ndashaka ko kundirimbo yawe ya mbere sibyo Brown abanze yicurangire none uriya musore yitwa Elias yego indi araza gucurangira kugira ngo uririmbe noneho nushaka nushaka utega amaboko ku buryo biza kugenda neza ugiye kuturirimbira yiherera ndetse gato bro byakiriye gute njyewe birashimishije nyine birashimishije cyane numvisha asanzwe namuzi sinzi kabisa nankuhaje makuru we kandi ni byiza cyane okay ugiye kuduhiye indirimbo ndumva nabanza iyo abantu basa nk'aba bamenyeyeho noneho iyanjye ari ukuntu twari twayirepese mbere yagakora nta kibazo baraza kubigufasha iyo bakumenyeyeho nta kibazo reka tuba ariyo dukora yego ni imena y'ingangare na kayirebwa aha kuri we rutayobera ni ingenzi mu b'imbere uhinde marugamba tuvuge karimena iyo mbanza mu myambire rero ntahubwa ndacyuye inganji nkunda ko ari umukwiye mu batanyuranya ndavuga karimena ndunyere ndatimena ndatirwa bahizi tuvuge karimena bamenye karimena ihimena y'urugamba ndatirwa bahizi tuvuge karimena uyu ni rutinywa rutikura hananiranye rutikanga igikomye najya atinya itabaro nabajije abanga kurutwa bati ni ntavogerwa nkamiriza imbabaza wahize ngo muhunka y'intajora ndaje nihuta cyane we ni munsige turajyana ndiruka amasigamana ngo nkikiri ingangare ngo nkikiri ingangare mbabwire karimena mbabwire karimena imena mu bahanga ndavuga karimena ntunyere ndatimena ndatirwa bahizi tuvuge karimena wow ni kutamuhaye amashyi umusaza wamubwira iki ni umuhungu wa Masamba wabyumvise we are so proud kabisa I'm so proud of him. Famiye yose ireba imana tuba tubitse n'ukuri. Wow. Igomba kujya hanze. Hanyuma se umuziki wawe wifuza ko uzagera hehe? Urumva umaze amezi make ntanubwo urashyika umwaka nturashyika utangiye umuziki. Donc wifuza ko umuziki wawe uzagera hehe cyangwa inzozi zawe n'iziye mu muziki? Murakoze inzozi zanjye za mbere n'ugu nifuza kuzakora indirimbo zitanga message ku bantu buri muntu wese yakumva kandi ni indirimbo zidasaza wenda mvuge ngo ndayumva ubu ngubu nabo tuzasiga cyangwa se nabo tuzaragura Rwanda ntibazumve nicyo kintu cya mbere nkora niyo ngiye gukora indirimbo nyine message nicyo cya mbere none ikindi cyo
ndifuza gukora indirimbo nyinshi kugera kure hashoboka niko navuga ngo nanjye noneho hagire nkuko ubu ngubu hari abo ndi kwigiraho abatubanje nanjye hagire noneho abazandeberaho yego inganzo zikomora kuri indi inganzo nyikomora kuri mama wanjye mama wanjye ntago yabaye mu itorero runaka ariko yakuza akunda gutarama ni nawe wabinkundishije cyane okay yego bro yego mukiri bato yararirimbaga cyane nakaye karirimbo yakundaga kuririmba cyangwa mwaririmbanaga mukiri bato hari indirimbo akose kukiri mpora nibagirwa izina ryayo indirimbo irimo iriya irimo mukunzi kandi kariya uyu mwana ni we mo uyu yara nawe yaririmbagaho yarekundaga cyane niba tumye nyine rero nk'umugogo ni njye watumye yimenye nyine banza wumve mu ijwi ryawe wowe ubwa utemera njye nkunda tugiye agiye kwikoraho gatoya ndimo namutungura ibi ngibi ntabwo ari byo yateguye mukanyaraje uriya mujama amucurangire ndashaka ko mwongera mutwibutse bwa buto bwanyu gatoya Brune ngufashe ushatse kuvamo akantu gato cyane uyumwa na niwe mahoro andagize umutima ntingiye yuko nazamura kuko turi kumwe n'imana ni kuri sabe nta kuri ibintu wabikora neza arayibagiye mwayiririmbaga muri mu nta ntago nyize njye kwiririmba ntabyo nzi nyine muri icyo gihe mwari mufite nk'imyaka ingahe wowe na mwari mu kigero kingana gute imyaka ingahe suko imyaka mwigaga mu wakangahe icyo gihe mwa mbere primaire cyo ni kera kabisa ndeka yarataramaga warabataramiraga mu rugo mama agitangira kumva uririmba yakubwiye ngo iki mama ahubwo kuko mbere naririmbaga ibisanzwe ahubwo tukabipfa kambwira ngo jya uririmba ibi ngibi kuko ari byo yakundaga rero nanjye mama yagukundishije gakondo yankundishije gakondo mbere aha Brune ngiye kukubaza ikibazo kimwe tugusezerere uve mu kiganiro haza umucuranzi wakamejeje yego ejo bundi wabonye akarasisi karimo abanyarwanda kazi yego warakabonye narakabonye comment yawe comment yanjye hari ibintu ubona ukabona biri kukwinspira ariko ukavuga uti nshobora kutabijyamo ariko byibuze kuba dufite abanyarwanda kazi baduserukira nyine bari mu nzego nka ziriya biba bishimishije ntabwo nzi ko nagusobanuye nawe se rimwe uzajya mu gisirikare wambare kari akajipo hoya wigaragaze hoya nyine barakwensura ukavuga ati ku bundi ibi bintu njyewe ngiyeho byagenda gute ariko oya uretse gato yego Santos rero agiye kuturirimbira acurangirwa noneho nawe ubwe nashatse kubereka yuko ntabwo aririmba gusa ahubwo afite n'ubumenyi mu gukira igitagitari yari kumwe na mushiki we mu kanya gato gatambutse ariko noneho azanye undi muvandimwe kugira ngo amucurangire yanganzo noneho ayibereke bya nyabyo Santos ugiye kuturirimbira iyihe agiye kubaririmbira indirimbo yitwa Arabaruta ya Muyango ya Muyango aha iriya usanzwe ucuranga se ucuranga hehe ucuranga nigisha gitari abantu bisanzwe kandi ucuranga ku rusengero ucuranga ibitaramo runaka ok twagiye arabaruta sine y'igitego yacu itarushye isiga uwinse ko nziza y'umusereko yaza yabaruta dore abatamuzi muzamumenye agira imico myiza yivukaniye
nonuwo yashatse we n'izina rye yaza yabaruta arabaruta sine y'igitego yacu itarushyisiga uhinse ko nziza y'umuseko yaza yabaruta dore ko yamwise bibero by'uruyungu bimwe byuhirirwa inyama abashinkanda yamunganye ndehe yaza yabaruta arabaruta sine y'igitego yacu itarushyisiga uhinse ko nziza y'umusereko yaza yabaruta yo aha wa musore azi gitari bumvisha ariko namwumvise yitwa Elias hanyuma rero hari indirimbo yawe nshyashya ufite Santos yitwa gute kuki wayise iryo zina nayibonye kuri YouTube channel yawe yibwira do Ya bindi Brune yakoze mu karonki njya kuri Instagram. Eh. Ndigira none. Ehe. Murakoze indirimbo kwahise inteko ya sogokuru nka story yayo gato kugira ngo ize nari ndi kumwe n'inshuti yanjye ndi kwicurangira gitari bisanzwe none ncuranga ka melody arambira ngo ngiye w'indirimbo nayandika n'umushuti wanjye wanayanditse azi kwandika kabisa. Arambwira ngo njye naracuranze akantu gusa turi kumwe arambwira ngo hano hantu havamo indirimbo none kuko nari mfite igitekerezo cyo gukora ku ndirimbo ivuga ku Rwanda aravuga ngo njye nayandika wayandika sawa ati nta kibazo abarayanditse rero bamwita Elirex nanamushimira cyane naho ubwo nyine ubwo urumva ntago twese tuvuga ngo indirimbo yitwa inteko ya sogokuru kuko n'umuntu ari kubyumva yakubaza kubera kitayise wenda nk'u Rwanda ibintu nyine byumvikana cyane ariko aho ngaho twashaka kuvuga n'ubundi ni indirimbo tuvuga ku Rwanda ariko noneho tuvuga uburyo ki u Rwanda kuva na kera hose n'abakurambere rwababereye nk'umugongo rukababera nk'intebe bicayemo ikabarira kugeza n'ubu nubwo batakiriho ariko twaraje barabyaye turakura natwe tururimo nubwo hari abo tuzarusigira yego niyo message nashaka gutanga kuvuga ukuntu u Rwanda rwareze kuva kera rwareze basogokuru bacu none se ukiri aho ngaho Santos utarayituririmbira inganzo yawe donc iyo umuntu aririmba abafite umuntu areberaho yego yikomara kuri mama ariko harabureberaho mu babikora mu Rwanda byumvikana ko kubera yuko ukora gakondo ninde ureberaho muri uyu muziki ukora kwavuga uti uko yandika uko yitwara uko aririmbira urubyiruko cyangwa se ukuntu aririmbira abanyarwanda muri rusange ndebera kuri runaka cyangwa se nkurikiza runaka nkunda kumva indirimbo cyane za rugamba nakunda nkunda ukuntu nubwo atakiriho ariko nkunda ukuntu yandikaga n'abakamariza bafite ukuntu bandikaga harimo ubuhanga kabisa nkunda kuzumva cyane nkumva nanjye binkozeho rero okay hanyuma twagiye rero inteko ya sogokuru bamwe bagize bati udasinyiza ijuru ntarya zabona imana y'i Rwanda ntimubona dore nanjye ngize nti mu bihuga magana nta kizaruturwa n'inteko ya sogokuru uwarwa ararira nta urumuhoza umubano ukaba impamvu yo kugana imugisha tera intambwe ujya imbere soko y'amahoro nanjye nzakugwa inyuma ntuzongera gushagura
uko izuba rirasa yuhu ikaza n'umucyo abawe twese twambariye kugukorera nubwo wanyuze habi yuhu kamburwa ishema abawe twese twambariye kugukorera mwibanga rikuru dukorera hamwe gutsinda ni hame ni kejo hanyongorera uru Rwanda n'ukuri n'ishema ry'abato rwahetse abakuru gihangaje yabihamya. Santos afite impano ni umuhanga cyane. Santos ufite imyaka ingahe ko numva uririmba Rwanda kari nujuje 22 makumyabiri n'ibiri Bruno arasetse 22 n'ibiri ko uririmba ikinyarwanda gutya niwe wiyandikira cyangwa baragufasha nk'iyingiyi baramfashije ariko iri zindi nandika. Aha, mu myaka 22 wowe wavutse nyuma ya jenoside cyane nyuma cyane ya jenoside yakorewe abatutsi Rwanda rurabona gute nimwe Rwanda rweje bavugaga icyo gihe nimwe Rwanda bari rweje icyo gihe ariko ubu mu Rwanda rw'uyu munsi yego Rwanda rw'uyu munsi bitandukanye n'u rwa mbere kuko mbona nkuko twabiririmbye dukorera hamwe kandi nyine ntago twakagombye kwirara kuko urabona turi kugenda dutera imbere ntago twakagombye kwirara ngo twageza ahubwo nyine twumve ko ariyo ntangiriro nk'ukuntu nagiye nyine mbiririmbamo dufite ejo heza heza cyane dushyiremo imbaraga kabisa bizakomeza biza. Reka dushimire Santos by'umwihariko aracyari muto cyane ariko Imana afite n'ingari byumvikane ko mu gihe kiri imbere umuziki we uzaba urimo urakora akazi gakomeye cyane hano hanze ndagutera ko haje nk'uko na Masamba yabikubwiye. Inama ikomeye Masamba yakugiriye ni iyihe mu gihe mwamaze muvugana? Yabwiye ibintu bitatu ari ibintu bitatu yambwiye iyo ukora umuziki nyine ntago niyo waba umustari ku rwego rungana iki nyine ntago ugomba kubyigamba ngo wumve ku kazi ngo nyine wiyemere ku bandi niko navuga kugira ngo wende umuntu wese udukurikiye abyumve. Ikindi ni ukujya mu bakobwa yakubuje kujya mu bakobwa urumva wenda urumva kandi abasitari abakobwa babakunda ari ukuntu babakunda ariko nanone ari n'igihe nanone ubajyamo cyane kuko wabonye ko nawe bagukunda noneho iki cya nyuma ni inzoga kuko inzoga ifite ukuntu zangiza ijwi yego ibyo bintu bitatu. Hanyuma mama we yakubwiye iki rero sasa urumva yarakubwiye ati jya mu muziki ushobora guhita wamamara cyangwa ukazamamara bitinze inama yakugiriye nk'umubyeyi? Mama icya mbere yambwiye ni uko mu bahungu ninjye muhungu afite yarambwiye ati niwe muhungu mfite ntago uzambabarire ntiwitware nabi ngo nkuboneho imico itandukanye n'iyo nari nkuzeho kubera ko wagiye mu muziki uzahore mbese uzambere intwari yego. Kamera ikuriho wenyine roba fata Santos wenyine runaka ikuje mu mutwe ukabaririmbire ubundi mugani wa Masamba duca umugara kabisa ikuje hafi yabi ya Kamariza yabi ya uwo ari we wese mbewa kohobwa muze duhoza umwana yehe tubanze guhozu wacu mutegwa rahawa nyina wehera yababajwe n'ikihe ngabuyangarahambe yaba yavuzwe nandehe gutahana kwacu bidutera agahinda yehe nubwo amatahage nkayo yitwa amahire yehe niyo byahara bahari nyabusa n'abatabazi
ugahabwa impundu kandi ugaturwa imbyeyi uramenye ubwana nyabusubusigi wanyuhuye nyamara shehenyu bwenge ubugira impamba Murakoze cyane.